Yes, reka nizere ko mwaramutse neza rero mwebwe mukurikira Discover Magic TV twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Hanyuma tugiye rero kugaruka cyangwa se reka tugaruke kuri transfer zikomeje kuvugwa mu Rwanda. Amakipe akomeje kwiyubaka, amakipe yatangiye imyitozo. Rayon Sport imyitozo yaratangiye, ikipe ya PFC yatangiye imyitozo, Kiyovu Sport Police ikipe itaratangira imyitozo, urebye ni ikipe ya AS Kigali ndetse namwe mu makipe yandi arimo nka Musanze ndetse etensel amakipe atandukanye. Ikipe ya Sunrise nayo ku munsi weje ikaba yaratangiye imyitozo umwe n'umutoza Muhire Hassani. Hanyuma rero inkuru nshaka tugarukaho ni inkuru y'uwitwa Bigirimana Abed muri Rayon Sport. Bigirimana Abed ibintu bye bihagaze gute? Bigirimana Abed ibintu bye bimeze bite muri Rayon Sport? Uyu ni umukinnyi ikipe ya Rayon Sport yifuje kuva sezo ishize ndetse yari yahaye akazi umutoza Ringo Francis abizeza ko azazana aba basore barimo Bigirimana Abed ndetse na Nshimirimana Ismail Picu, ariko birangira bidakunze kubera ko bari bagifite amasezerano mu ikipe ya Kiyovu Sport kandi kuyagura muri Kiyovu Sport ntago byari byoroshye. Hanyuma rero kuri Bigirimana Bedi yaganiriye n'ikipe ya Rayon Sport, murabyibuka ko bari bumvikanye ko bamuha miliyoni 35 ariko bikaza gupfa. Mbere yaho gatoya muribuka ko Bigirimana Bedi yarafite mu agent witwa Emmy. Uyu mu agent akaba yari ariwe wari ushinzwe kubashakira amakipe we na Picu, hanyuma akaganira na Rayon Sport birangira batumvikanye. Uyu mu agent yashakaga miliyoni 80 kuri aba basore bombi, ubwo ni miliyoni 40 kuri buri mukinnyi. Rayon Sport ibabwira ko nibura amafaranga itarenza ari miliyoni 60 kuri buri mukinnyi, hanyuma ikajya ibahemba $1,200 y'idolari. Rayon Sport yagezeho none bemerera ko yabaha $300,000 by'amadolari buri kwezi, ariko ikabaha $25,000,000 za recruitment. Byose Emmy arabyanga. Amaze kubyanga, ikipe ya Rayon Sport iva muri Zidil ndetse kuri Picu ita inigurira Aruna Musa Majari, wa musore w'umurundi mwene wabo n'ubundi ariko unasanzwe ubanza mu ikipe y'igihugu kuko Picu ni umusimbura. Hanyuma imaze kugura Aruna Musa Majari wa Picu yari yamaze no gusinyira ikipe ya PFC, hanyuma hasigara rero deal y'umuntu witwa Abed Bigirimana. Abed Bigirimana amaze kubona uko Picu asinyiye ikipe ya PFC kandi ikipe ya APR itarigeze yifuza uyu musore witwa Abed, yahisemo kuba yakwikorera deal wenyine na Rayon Sport ndetse anarekana n'umu agent cyase n'uwari ushinzwe kumushakira ikipe uyu witwa Emmy. Ahita yishakira undi muntu w'umurundi, umwe mu banyamakuru bakomeye hari ya Burundi, ntari buze kuvuga amazina ye kubera ko atanyemereye kuba nabivuga. Akaba rero uyu mugabo ariwe waduhaye n'amakuru y'uburyo ibintu bya Abed bihagaze kugeza ubu. Kugeza ubu ngubu Abed afite deal zimwerekeza muri Arabia Saudite ndetse no muri Tanzania, ariko amakuru dufite nuko Abed Bigirimana abona ko izo deal zo muri Tanzania no muri Arabia Saudite zitari zagera kuzagira percentage yo gutanga icyizere. Biracyari ibintu biraho ngaho gusa byo kumwifuza, ariko nta gifatika baramupropose. Rayon Sport ikaba yaramuproposhe umushahara ndetse n'amafaranga ndetse baranumvikana, ibintu bikaba byararangiye kuri Abed Bigirimana. Abed yamaze kwemera gusinyira ikipe ya Rayon Sport rwose na gisibya, hanyuma ikaba ikipe ya Rayon Sport nayo yaremeye ko uyu musore yaza akabakinira, nyuma yuko bashaka guhitwa Kelvin Kapamba akaba ari umusore w'umunya Zambia ndetse wari mu ikipe ya Zambia atwaye Kosafa mu mpera z'iki cyumweru twasoje. Ariko Kelvin Kapamba akaba ahenze, ni umusore uhenze cyane. Rayon Sport yabonye ko amafaranga arimo kubaca ari amafaranga menshi, ihitamo kuvamo muri idiri ya Kelvin Kapamba. Yahise rero yakiserera ya Bedi ndetse uyu muntu waduhaye amakuru ni nawe uri muri iyi deal, akaba yatubwiye ko ku kigero cya 99.9% Abed Bigirimana agomba gusinyira Rayon Sport. Igisigaye ni iki? Abed ari mu Burundi arimo gukorera imyitozo ku mucanga wa Tanganyika, hanyuma nimugoroba akajya gukora imyitozo mu kibuga nyine n'abandi bakinnyi batandukanye b'inshuti ze hariya mu Burundi, nka kuriya nyine abakinnyi batandukanye baba bakora imyitozo ku mumena n'ahandi muri Kigali.
Abed Bigirimana rero akaba ari umusore ngo isaha n'isaha ugomba kurira indege akaza aje gusinyira Rayon. Ibintu bya polisi byavuzwe uyu mugabo yatubwiye ati ntabwo ari byo, ntabihari. Ibintu bya peri ntabihari. Abed Bigirimana ari committed gusinyira ikipe ya Rayon Sport, hanyuma akaba yatubwiye ko rero agomba kurira indege uyu munsi akaba aza hano I Kigali. Akindi rero kiza kuba kimuzanye uretse ko agomba kuza nyine gusinyira ikipe ya Murera, hanyuma yatubwiye rwose adashidikanya anatanga n'urugero avuga ati ikintu cyonyine cyatuma uyu musore adasinyira Rayon Sport keretse aramutse apfuye cyangwa se agasara, nicyo cyonyine gishobora gutuma uyu muhungu adasinyira Rayon Sport. Ati ikibazo gishobora kuzamo ni ikibazo kitari expected cyangwa se kidateganyijwe habe na gatoya, keretse habaye icyo bita force majeure cyangwa se ikintu umuntu atabasha kwirinda, nicyo cyonyine cyatuma Abed Bigirimana adasinyira Rayon. Akaba rero yavuze ati igihe uzabona cyase muzabona Abed Bigirimana yuriye rutemikirere aje mu Rwanda, muzamenye ko nta kindi kizumuzanye, nta yindi kipe aje gusinyira uretse ikipe ya Rayon Sport. We iya ikipe ashaka ni Rayon Sport, ibya peri ibya polisi byose nta na kimwe arimo gukozwa, icyo ashaka ni Rayon Sport. Akaba rero yaragombaga kugera mu Rwanda ku munsi wo kwa kabiri ku munsi wejo, ariko ngo habayemo utubazo twatumye adahitaza abanza kudukemura hariya muri famiye ye, bikavuga ko rero bitarenze ku munsi wo kwa gatano Abed Bigirimana agomba kuzarara asinyiye ikipe ya Rayon Sport. Ngibyo uko bihagaze muri Rayon Sport, muri Kiyovu Sport nabo nuko nguko bihagaze. Je ufite imisatsi ifungiye inyuma muri Yachini ya AS Vita Club na Gyoroshe. Yachini ya FC Renaissance. Yachini ya Darling Club Motema Pembe. Niru Taizamu. Umga kutaha. Ugoma kuhatashira Kiyovu Sport. Tanyo mchini wakanga Kiyovu guze. Kuru chacha ni chipe. Abantu batabigitayeho cyane rega nuko yagize ibintu by'ibazo abantu bagatekereza ko kurekura abakinnyi benshi guhanwa, abantu batekereza ko ushobora kwicitsa intege, ariko wapi rimeragura abakinnyi benshi ari no kwazamwe rimeragura abakinnyi beza na ekipi ready yitegura. Jeremy Basilua Makola bafite n'undi munya Angola, bafite n'undi munya Angola kabisa, nawe bakinnye ekipe ya Premier de Agosto ikinnyi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya nyuze mu ekipe yitwa Afriviero de Libolo, n'umwataka wakineho ekipe yabo nationale ya Angola ya Chan. Ni ekipe nyine ubona ko ifite ukuntu Rayon kubera ukuntu Rayon igira fanbase nini na aperi none zikaba zaraguze n'abakinnyi benshi kandi tubona bafite amaprofile manini. Kiyovu mu myaka ishize niyo yari ifite uwo mwihariko kuko aperi itaguraga abanyamahanga na Rayon itari ifite amikoro ahagije, zaguraga ariko ukabona nyine ntabwo wamugana yo Juvenal zatitije umugi. So this time kuko yuko rero zabonye amafaranga kandi aperi yo iranayasanganwe Rayon Sport nayo yarayabonye, mwabonye amadini menshi bagiye bakora basinye, byatumye ubwiza bw'abakinnyi ba Kiyovu bari kugurwa nta muntu n'umwe utindaho, abantu bahugira cyane mu kwirebera esereyo y'abafana benshi ese aperi zimeze bikaniyongeraho kandi Kiyovu aya makosa abiri yakoze yo kwereka ibikombe bibiri bya shampiyona ubwabyo se na bibiri kuko yarase na bibiri by'amahoro, nuko tuyivuga ngo yarase bibiri gusa burya yarase bine, byatumye abantu baravuga bati ubwo yagura yanagura niyo yagura na Messi yaza gukora iki. So uwo mutipe rero amwita Fofo Chabungula yitwa Afonso Sebastião Chabungula. Afonso Sebastião Chabungula. Chabungula. Bafite Obed ya Michael Freeman we muramuzi. Uyu nguyu ni umunya Liberia. Striker. Bakagira Rutayizamu Kalumba Brian. Wavuye muri Uganda. Bakagira uyu muzamu bita Emmanuel Kariowa, ni Kariowa. Urumva. Kariowa no sumo. Kariowa no muzamu. Muzamu Kariowa. Hanyuma bakagira n'uyu rutayizamu Jeremy w'umuhoma. Jeremy Basilua Makora. Ibakaza basanga ubwo umutoza wabo watangije imyitozo uno Kukulas. Kukulas watangije imyitozo. Muramwemera se?
kuhura soje na soje kwa watu shige kwa chisiko achiri kare ya liyato na tuga profile oya profile profile na achinu chiri ujere anyishe abatoza wa reyonato na wako wachio ndi mpira umunwe sajira wa mgana hahera kujira ngoji ituke njine kwa ya jizibigwi alikuwa na kuzo zaati za miyotoza fitebji bra ahanubanyu ze hafatika kwa nizu wachio abatoza wa apes reyon sporo mkura nabano baba gabonye nabo mu Rwanda afite experience mu kicyo cyambere afite ama licence a barashaka ko kulasa urumva hari hari koza kabagarika rero reka nkwereke reka nkwereke urabona ubu twese Zidane tumufata kubatoza bari hejuru Zidane impamvu yabo mutoza mwiza niki ntabwo yatoje gusa muri Castilla arangije arazamuka rongiriza atafata equipe nkuru ariko we yatoje Real Madrid yari iteguye ifitemo abantu babo papa wose bazi bafite winning mentality iri kuri rwejuru bafite fighting spirit bazi no gushaka igikome n'insinzi uko bimera abo bakinnyi iyo squad yafashije umutoza Zinedine Zidane kuba afite izina rimeze ibyo afite uko rero ubu ngumo ibyo urumva ko n'umutoza utarufite izina wafashijwe na squad nziza iri compact y'abakinnyi bakuze kandi no yari maze igihe itwara n'ibikombe ituma izina ya Zidane ariko kuri kukurasi rero Kiyovu Sport yari hari yari maze kugira automatisme no kumenyerana yasenyutse inkingi za mwamba Kiyovu Sport yageragaho ubu ngubu zagiye zirimo n'abamediateri picu ndetse na ba Abed abo bagiye azie kuri Kiyovu Sport igiye muri politique bashize baravugaga ko icyambere bagiye kwishyura miliyoni zigera kuri 70 z'agashyi cyangwa se